Reka nkushimire nkwifurize kugubwa neza no kugira amahoro mahirwa kuri hagiye hatandukanye. Reka nkumenyeshe ko President wa Republika y'u Rwanda Paul Kagame yavuze nakurya indimi akanenga Amerika mu kibazo cia Republika Demokrasi ya Kongo. President wa Republika y'u Rwanda Paul Kagame, yaga gayo uburyarya ga leta umwe za Amerika mu bibazo by'umutekano mu burasirizwa bwa Republika Demokrasi ya Kongo agaragaza ko ari igihugu kireba inyungu zacyo gusa kurusha gushaka ko ibibazo bihari bikemuka. perezida kagame yabitangaje mu kiganiro aheruka kugirana n'itsinda ry'abanyamakuru b'abanyamerika bari kugenderera u rwanda barimo sitive keremonse umuyobozi mukuru w'ikinyamakuru semaforo cyo muri leta zunze ubumwe za amerika aba banyamakuru bo muri amerika bamaze iminsi mu rwanda aho bari kureba ishusho yarwo nyuma y'imyaka makumyabiri n'icyenda ishize jenoside yakorewe abatutsi ihagaritswe perezida kagame yagaragaje ko imyitwarire y'amerika mu bibazo bya congo itagamije kubikemura ahubwo ko igana ku nyungu zayo bwite yavuze ko amerika ibizi neza ko iramutse ibyiju kuri abayobozi ba repubulika ya demokarasi ya congo bishobora kubatera uburakari bityo bikaba byatuma berekeza amaso mu gukorana n'ubushinwa mu gucukura amabuye y'agaciro ari muri kiriya gihugu perezida kagame yakomeje agaragaza ko ariho benshi bibeshya ku myitwarire y'ibihugu nk'amerika bigenda byigisha abandi uburenganzira bwa muntu ndetse na demokarasi nyamara byo bigakora ibitandukanye yatanze urugero rw'uburyo amerika ivuga ko iharanira uburenganzira bwa muntu nyamara igashyigikira leta ya repubulika ya demokarasi ya kongo byaragaragaye ko ikorana na efudereri umutwe washinzwe n'abakoze ibyaha ndengakamere nka jenoside mukaba unakomeje guhonyora uburenganzira bwa muntu mu burasirazuba bwa repubulika ya demokarasi ya kongo amerika imaze igihe isohora amatangazo ashinje u rwanda gufasha umutwe wemu ventrua uhanganye n'ingabo za leta ya congo fardc mu burasirazuba bw'icyo gihugu guhera muri rimwe ibintu u rwanda rwamaganiye kure nko mu kwezi gushize icyo gihugu cyafatiye ibihano bamwe mu bakita ko bagize uruhare mu bibazo byo mu burasirazuba bwa repubulika ya demokrasi ya congo hagaragaramo umusirikare w'u rwanda brigadier General andrew nyamvumba uyobora ishuri rikuru rya gisirikare rya nyakinama mu bafatiwe ibihano kandi harimo koroneli salomo tokolonga wo mu ngabo za kongo fadise bamwe mu basirikare ba emuventura ndetse n’abo n'ab'umutwe wa efudereri washinzwe n'abasize bagize uruhare muri jenoside yakorewe abatutsi mu rwanda perezida kagame yabwiye keremontsi ko ibirego by'amerika ku rwanda n'ibihano byafashwe ari ukwiyererutsa kugira ngo itarakaza abayobozi ba kongo ati mu rwego rwo gushaka uburyo ibi bibazo bidasiga kongo mu maboko y'ubushinwa bagerageza kuvuga ibintu byiza kuri kongo si ngombwa ko ibyo bababwira biba ari ukuri perezida kagame yabajijwe no ku ihiriko ry'ubutegetsi rikomeje kwigaragaza mu bihugu byo mu burengerazuba bwa afurika aho iheruka ariyo muri nigeri no muri gabo yavuze ko kimwe mu bihangayikishije abanyamerika n'abanyaburayi by'umwihariko abafaransa, atari inyungu z'ibyo bihugu biba byaherezwemo ubutegetsi ahubwo ko baba bahangayikishijwe no kumenya niba bazakomeza gucukura umutungo kamere w'ibyo bihugu aho kwita no ku buzima bw'abenegihugu babyo mu gihe perezida kagame yarakigaragaza ko leta zunze ubumwe za Amerika zihangayikishijwe no kuba ubushinwa bwakwiganza muri repubulika ya demokarasi ya kongo amakuru yahise ajya hanze agaragaza umubare w'abashinwa bakomeje gupfira muri repubulika ya demokarasi ya kongo bapfa n'abamahimaye amabuye y'agaciro ku bitaro bya de desante ya Nyange ho muri segiteri ya rurenge muri teritori ya fizi mu ntara Kivu y'amajyepfo mu gihugu cya repubulika ya demokarasi ya kongo hagaragaye abantu batanu bishwe barashwe harimo n'abashinwa nk'uko amakuru twayahawe n'uko abapfuye barimo abashinwa batatu n'umunyekongo watwaraga imodoka y'abo bashinwa n'umusirikare umwe wo mu ngabo za repubulika ya demokarasi ya kungu fardese naho abakomeretse harimo abashinwa babiri n'umunyekongo umwe ibi byabaye ku munsi wo kuwa gatanu tariki ya mbere z'ukwezi kwa cyenda bibiri na makumyabiri na gatatu mu gihe ababishwe bakoraga muri sosiyete zicukura amabuye y'agaciro mu makuru yatanzwe ku munsi w'ejo hashize yavugaga ko hapfuye umushinwa umwe n'umunyekongo uyu munsi umubare ukaba wongeye kwiyongera nk'uko amakuru abitangaza ikindi ni uko abari inyuma y'ububwicanye bavugwa ko ari inyishyamba zo mu mutwe wa mayimari bishambuke ibi bibaye bibayeho hashize igihe havugwa ko muri ibyo bice hari intambara yo gusubiranamo uko aba mayimari bishambuke na Mayimayi ya Kutumba iyobowe n'uwitwa generali hamuri ya Kutumba gusa byaje kuvugwa ko generali hamuri ya Kutumba ko yaba yarafatanyaga n'ingabo za faridese bikaba byaratumye abo mu mutwe w'amahirwe y'ibishambuke bakungira mu ishyamba iyi ntambara ikaba yarasize imiryango myinshi ikunze igana muri tanzania mu mujyi wa goma abaminisitiri bane baragiye bahasesekaye kubera ubwicanyi bwibasiye abaturage biswe abo bazarenda minisitiri w'ingabo minisitiri ushinzwe umutekano w'imbere minisitiri ushinzwe uburenganzira bw'ikiremwumuntu na visi minisita ushinzwe ubutabera bo muri repubulika ya demokarasi ya kongo baraye igoma aho bari gukurikirana ikibazo cy'abiciwe mu myigaragambyo iyi myigaragambyo yabaye ku mukerera ku itariki ya mirongo itatu z'ukwezi kwa munani bibiri na makumyabiri na gatatu yari igamije gusaba ingabo ziri mu butumwa bw'amahoro bw'umuryango w'abibumbye umaniswa kuva muri repubulika ya demokarasi ya kongo icyo gihe ubuyobozi bw'intara bwohereje abashinzwe umutekano ngo bahagarike iyi myigaragambyo asanga abigaragambya bariye karungu niko kubarasa abandi barabahundagura umubare w'abamaze gupfa harimo abahise bapfa n'abazize ibikomere batewe n'amasasu umaze kugera kuri 50 ugaragazwa na leta ya kongo kinshasa ariko abaturage bakemeza ko hapfuye abantu barenga ijana perezida wa repubulika a ya kongo mu nama yayoboye yayoboye tariki ya mbere z'ukwezi kwa cyenda yagaragaje ko yababajwe n'imyitwarire y'abashinzwe umutekano mu guhagarika iyi myikaragambyo afata icyemezo cyo kohereza aba ba minisitiri kugira ngo bagikoreho isuzuma ibiro by'umuvugizi wa guverinoma ya repubulika demokarasi ya kongo byatangaje ko aba ba minisitiri hamwe n’umugenzuzi Mukuru w'ingabo z'igihugu baraye bageze i koma ku wa kabiri tariki ya kabiri z'ukwa cyenda bibiri na makumyabiri na gatatu aho bari mu bugenzuzi basabwe gukora abafatiwe muri iyi myigaragambyo batangiye kugezwa mu butabera Ubutegetsi bwa repubulika ya demokarasi ya kuba bwatangaje ko abishe abigaragambyaga nabo bazabiryozwa tukiri mu mujyi wa waguma ku munsi w'ejo ku itariki ya kabiri habayeho kunamira ababwiriye muri iyi myigaragambyo ku munsi w'ejo hashize ku itariki ya kabiri z'ukwezi kwa cyenda bibiri na makumyabiri na gatatu imiryango y'ababuze ababo mu myigaragambyo iheruka kuba uyo kwamagana ingabo z'umuryango w'abibumbye mu ndetse n'ingabo za ayaseye bakoze umuhango wo kubunamira ni umuhango wabereye i goma wo mu ntara y'ikivuyamajyaruguru mu gihugu cya repubulika ya demokarasi ya kongo ubwo bari muri uyu muhango wabayeho gushinja ingabo za repubulika ya demokarasi ya kongo na polisi babashinja ubu bwicanye bavuga ko faradisi yananiwe kurwanya emuventura ariko ikaba ishobora kwica abaturage imyigaragambyo ikaba yarakozwe na Wazarendo ku itariki ya mirongo itatu z'ukwezi kwa munani bibiri na makumyabiri na gatatu bariya bashinzwe kurinda umutekano bakaba barahagaritse iyo myigaragambyo hakoreshejwe imbaraga za gisirikare mu makuru yizewe tumaze kumenya ni uko ingabo zahagaritse iyo myigaragambyo zikarasa abaturage ubutabarira ari ingabo zo mu itsinda ririnda perezida wa repubulika gari perezidansiyeri kugeza ubu abavuga rikijyana ku isi hose bakomeje kwamagana ibyabaye igoma igihugu cy'ububirigi kiri mu bihugu byafashe iya mbere mu gusaba ko haba ubutabera bwigenga kugira ngo ukuri kw'ibyabaye igoma kujye ahagaragara kandi abari inyuma y'ubwo bwicanyi nabo bagezwe imbere y'ubutabera